Abafite ababo bashyinguye mu irimbi rya kinini rihereye mu murenge wa Shyogwe mu karere ka Ruhango mu majyepfo y'u Rwanda kimwe n'abanyura kuri iri irimbi bavuga ko baterwa intimba kandi bagashengurwa bikomeye n'uburyo bamwe mu baturage usanga bigabiza iri irimbi bakadiragiramo amatungo ibyo bo bavuga ko ari nko gushinyagurira ababo baharuhukiye kuri iri irimbi uhageze usanga ihene ari nyinshi cyane abantu baragiye izindi zaziritse zirimo zirisha aha ni mu irimbi rya kinini izi ni ihene mubona ziragiwe muri iri irimbi ntabwo arije mushumba ahubwo ntageze mbona ni ikibazo nk'ijisho rya rubanda cyangwa se nk'umunyamakuru ushobora kwibaza abantu baruhukiye muri ririmbi niba ibi bidashobora gufatwa nko kubashinyagurira cyangwa se kubatesha agaciro bikakuyobera iyo tuhageze hari umuhanda wangiritse abantu bari mu modoka tuvamo tu abantu hagasigaramo nk'umuntu uteze isanduku gusa Havisigamo nk'abantu bateze isanduku kugira ngo hari ihengeka kugira ngo idahengama ikaba yava mu modoka. Muri make birabangamiye. Birabatubangamiye. None sibwo gushyigura rero biragoranye muri no mise. Gushyinguranye nubwo iyo tuhageze nuko tuvamo ukumva ko bigoranye kubera hari ahantu hacitse. Kwifuza iki se? Kwifuza ko uriya muhanda bawukora. Kirakiraro bagikora. Kuko nabantu hari benshi na moto mperutse kubona ziza zigwamo. None se mama irimbi tubonye irimbi hano rimeze neza ariko kuba baragiramo ihene nk'umuntu ufite umuntu ukinguye ntabwo ari ikibazo. Se nyine si ikibazo irimbi bariragiramo. Wenda urugero rwiza nk'aba bakoteye nta kibazo. None se aba bo hasi. Urabona hatarimo ikibazo. Dushyiramo nk'umusaraba abacishije bugufi. Kwashyiramo umusaraba kubera kuragiramo wagaruka ntumenye ahantu umuntu wawe yari ari kubera ko amatungo umusaraba yawukuyemo kandi mu gikristu muri gatolika igihe batubwira ati mujye mujya kwirimbi guharuraho ubwo se baragiramo amatungo muri ifuza iki bifuza nyine ko batajya baragiramo Mama kuri rino rimbi tubonye hari uburyo abantu baragiramo amatungo ibi mu bifata gute Ni ukuvuga ngo nubundi umuntu apfuye abagomba icyubahiro cye kuragiramo amatungo nubundi ari ugutesha agaciro umuntu ushyinguwemo bose muri rusange Nifuza muse murumva akorwa iki Nyina abashinzwe ibintu by'ubworozi bakagombye kurabe na amatungo bakongera kubakangura ko amatungo agomba kuba mu rugo kuko ntibyemewe Murakoze cyane. Murakoze nitwa mu Rwanda Shyakerike, umunyamabanga nshingwabikorwa akagari ka Kinini mu murenge wa Shyogwe akarere ka Muhanga. Murakoze nkuko muduhaye amakuru abantu nka bariya baragiramo ihene hari nabonye ari ihene mu byukuri nkuko bisanzwe y'amatungo yagiye mu ishyamba rya leta nubwo hari mu irimbi ni mu butaka bwa leta iyo baramutse bamufashe cyangwa turamutse tumubonye ubuyobozi bw'umudugudu bumutugerejejeho cyangwa natwe tukamubona turamucyaha bya tukanamwigisha byarimba yasubiye tukamuhana ihene buriya mu mande n'ibihumbi bitanu iyo tumucyashe tukamukatira nk'iyo gitansi byanga bikunda nagasubiramo hanyuma mukurikije baruhukiye hariya ku muco nyarwanda birakwiye yego ni irimbi rizwi na leta ndetse n'irimbi n'akarere kararizi kuko turaryifashisha cyane hano kuba haragira si bamwe bati ni nko gushinyagura babo bahashyinguye bo nago bikwiye niyo mpamvu nyine navuze ko bagomba gucyahwa kandi bakabasha no gucibwa amande bakaba twabashakira ibihano mugira ubutumwa mugaha yego murakoze cyane ubutumwa rero twabahereza nk'abaturage dusanzwe n'ubundi tuyoborana dufashanya mu bikorwa bya buri munsi inyigisho zihoraho n'ubukangurambaga icyo nababwira nuko iyo itungo rivuye mu kiraro yabihene cyangwa inka twebwe dukora ubukangurambaga yuko inka ndetse n'ayo matungo magufi agomba korerwa mu kiraro ubwo rero niyo nyigisho tugomba kubahereza tukongera tugakora ubukangurambaga yes murakoze
abafite ababo bashyinguye mu irimbi rya kinini riherereye mu murenge wa Shyogwe mu karere ka Ruhango mu majyepfo y'u Rwanda kimwe n'abanyura kuri iri rimbi bavuga ko baterwa intimba kandi bagashengurwa bikomeye n'uburyo bamwe mu baturage usanga bigabiza iri rimbi bakadiragiramo amatungo ibyo bo bavuga ko ari nko gushinyagurira ababo baharukiye kuri iri rimbi uhageze usanga ihene ari nyinshi cyane abantu baragiye izindi ziziritse zirimo zirisha aha ni mu irimbi rya kinini izi ni ihene mubona ziragiwe muri iri rimbi ntabwo arije mushumba ahubwo ntageze mbona ni ikibazo nk'ijisho rya rubanda cyangwa se nk'umunyamakuru ushobora kwibaza abantu baruhukiye muri ririmbi niba ibi bidashobora gufatwa nko kubashinyagurira cyangwa se kubatesha agaciro bikakuyobera iyo tuhageze hari umuhanda wangiritse abantu bari mu modoka tuvamo tu abantu hagasigaramo nk'umuntu uteze isanduku gusa Havisigamo nk'abantu bateze isanduku kugira ngo hari ihengeka kugira ngo idahenge idahengama ikaba yava mu modoka. Muri make birabangamiye. Birabatubangamiye. None sibwo gushyigura biragoranye muri no mise. Gushyinguranye nubwo yituhageze nuko tuvamo ukumva ko bigoranye kubera hari ahantu hacitse. Kwifuza iki se? Kwifuza ko ura muhanda bawukora. Kirakiraro bagikora. Kuko nabantu hari benshi na moto mperutse kubona ziza zigwamo. Nde se mama, irimbi tubonye irimbi hano rimeze neza ariko kuba baragiramo ihene nk'umuntu ufite umuntu ukinguye ntabwo ari ikibazo. Se nyine si ikibazo irimbi bariragiramo. Wenda urugero rwiza nk'aba bakoteye nta kibazo. None se aba bo hasi. Babona hatarimo ikibazo. Dushyiramo nk'umusaraba abacishije bugufi. Kwashyiramo umusaraba kubera kurageramo wagaruka ntumenye ahantu umuntu wawe yari ari kubera ko amatungo umusaraba yawukuyemo kandi mu gikristu muri gatolika igihe batubwira ati mujye mujya kwirimbi guharuraho ubwo se baragiramo amatungo muri fuzi iki bifuza nyine ko batajya baragiramo Mama kuri rino rimbi tubonye hari uburyo abantu baragiramo amatungo ibi mu bifata gute Ni ukuvuga ngo nubundi umuntu apfuye abagomba icyubahiro cye kuragiramo amatungo nubundi ari ugutesha agaciro umuntu ushyinguwemo bose muri rusange Nifuza muse murumva akorwa iki Nyina abashinzwe ibintu by'ubworozi bakagombye kurabe na amatungo bakongera kubakangura ko amatungo agomba kuba mu rugo kuko ntibyemewe Murakoze cyane. Murakoze nitwa Murwana Shakerike, umunyamabanga nshingwabikorwa akagari ka Kinini mu murenge wa Shyogwe akarere ka Muhanga. Murakoze nkuko muduhaye amakuru abantu nk'abariya baragiramo ihene hari nabonye ari ihene mu byukuri nkuko bisanzwe y'amatungo yagiye mu ishyamba rya leta nubwo hari mu irimbi ni mu butaka bwa leta. Iyo baramutse bamufashe cyangwa turamutse tumubonye ubuyobozi bw'umudugudu bumutugerejejeho cyangwa natwe tukamubona turamucyaha bya tukanamwigisha byarimba yasubiye tukamuhana ihene buriya mu mande n'ibihumbi bitanu iyo tumucyashye tukamukatira nk'iyo gitansi byanga bikunda nagasubiramo yego hanyuma mukurikije baruhukiye hariya ku muco nyarwanda birakwiye yego ni irimbirizwi na leta ndetse n'irimbi na karere ka kararizi kuko rero turaryifashisha cyane hano kubaharagira si nko bamwe bati ni nko gushinyagura babo bahashinguye bo nago bikwiye niyo mpamvu nyine navuze ko bagomba gucyahwa kandi bakabasha no gucibwa amande bakaba twabashakira ibihano mugira ubutumwa mubaha yego murakoze cyane ubutumwa rero twabahereza nk'abaturage dusanzwe n'ubundi tuyoborana dufashanya mu bikorwa bya buri munsi inyigisho zihoraho n'ubukangurambaga icyo nababwira nuko iyo itungo rivuye mu kiraro yabihene cyangwa inka twebwe dukora ubukangurambaga yuko inka ndetse n'ayo matungo magufi agomba korerwa mu kiraro ubwo rero niyo nyigisho tugomba kubahereza tukongera tugakora ubukangurambaga yes murakoze nyirimbi rya kinini ni mu karere ka Muhanga ni mu majyepfo y'u Rwanda ndi Serese ntawo yirusha amaboko BTN TV